akabari ko filmuzi nibagezaho ku bufatanye na Mana yakiza Didier muri mirwe y'ikinyarwanda. Filme yiswe Nguki. Elia n'abahanuzi ba Baal, Elijah and the Prophets of Baal. Turatangiye dutangiye ahantu hari abantu benshi. Gusa nk'ari inama yateranye hariho uvuga hari ku musozi w'i Karumeli. Mugabo usa n'ukuze hari hacyaha cyangwa cyamuri imbaga y'abantu. Ariko muzageza he mukorera Imana ebyiri? How long will you go between two gods? If the Lord is God, niwe Uwiteka ariwe Imana, then follow him. Aba ariwe mukurikira. Ariko niba Bayali ariwe Imana, nimumukurikire. Barareba nabo buri icyo bavuga. Bameze nka banyamujinja ngino. I am the only prophet the Lord has left. Nge muhanuzi wenyine w'Uwiteka usigaye. But Baal has many prophets. Ariko Bayal afite benshi. Put a sacrifice on the altar. Sasa mubabwirwa harimo umwami umaze kumva ayo magambo. Tumenya ko uwuvuga ari Eliya, hanyuma umwami uraho akaba ari Ahabu, umwami mubi cyane wabaye wacumiye ku Mana. Agendera mu nzira za Yerobowamu. Ndetse yumvisha ibyo bitamunyuze, arongora umugore w'umunyamahanga kazi gikomangoma kazi cy'umwami Etibali, umwami w'Abasidoni, Yezebeli. Yezebeli uwo muramuzi, yakuriye abahanuzi b'Uwiteka. Yari mubi cyane, byasaga nk'aho ari bibi isabiranye. Ahabu noneho akimara kurongora Yezebeli, sukuramya Bayali, arayiramya ndetse arenzaho yiremera na windi mana bita Ashera. Hanyuma ibyo ngibyo nibyo byaje gukurira akaga Isirayeli, akaga k'inzara ibinyujije mu muhanuzi wayo Eliya. Uyuriho ubwira aba bantu muri uyu mwanya ahangaha kubera ikibazo k'inzara, bose amuteze amatwi ku rwego rw'uko yashoboraga no kwitsamura akibaza avuze ngo iki. Urakina n'inzara. Bayali afite abahanuzi benshi. Reka twese dushyire igitambo ku gicaniro, ariko nta muriro. Muhamagare mu izina ry'Imana yanyu, nanjye ndi buhamagare mu izina ry'Uwiteka Imana yanjye. The one that answers by fire. Urabasha gusubirisha umuriro. Let him be God. Yekuwo abari wubi Imana. It is well spoken. Amashagaga yarashyize ngo yakuruye akaga b'Isiraheli rwose. Muri icyo gihe byari bisa nkaho wajya mu modoka ugasanga itwawe n'igisimba. Bino cyangwa se satura yari iri kuri vora. Byari bibabaje. Umuntu wabwiye ngo ntugaturaje usenga Imana imwe, arangiza akiremera indi mana, byari bibabaje cyane. Ibi ndabyemeye. Ngaho mubanze kuko muri benshi. Muhamagare mu izina ry'Imana yanyu, ariko mudashize umuriro ku gicaniro. Ngaho mugende mubikore nk'uko bivuze. Uraza bakiraho. O Baal, hear and answer us. Batangira nyabu na Bayali, twumve. O Baal, hear and answer us. O Baal, hear and answer us. Bayali bari bagera kuri 450. Sasa Eliya arabanza arabanyega. Mukomeze musakuze, uwo ni nde ugiye kuduca intege? I'm sure your God Baal will eventually hear you. Ndabizi byashoboka ko Imana yanyu Bayali yabumva. Perhaps he's toying with you. Cyangwa se ikaba iriho ibakinisha. Cyangwa se wenda ikaba yisinziriye. Ikaba ikeneye gukangurwa. Imana ikangurwa sinziyariye. Hayiwe ururuca ntege kadukomeze. Barakomeza baragira dore wenda. Komeza. Bava mu gitondo kugeza. Uba mu gitondo kugeza ku gicamunsi. Abantu b'icyizere cyari ntacyo.
ubanze uyu munsi turi buze kubona Imana nyamana Mwami nawe aba niwo nari nizeye hehe barakomeza ariko byose umusaruro bazeyo ubakoresha uburyo bwo gusimbuka hirya no hino bazenguruka igicaniro biba ubusa barikeba n'amabuye n'ibyuma biranga biba ubusa yari yarabaseka cyane barakomeza kugeza ubwo bananiwe bacitse intege nabonye ibyo mushoboye nanjye kangerageze noneho araza yubaka igicaniro cyari cyarasenyuwe icyo gihe cy'amabuye 12 ahinganya n'imiryango ya Yakobo nanjye ashyiraho igitambo hasa mu buryo bwo kugira ngo abemeze neza ko ari Imana ikoze imirimo arabanza menaho intango y'amazi hano ku gitambo intango ni ikibindi kinini cyakuze bayimenaho biri ivuga yuko ongera ubikora ubwa kabiri ivuga yuko bamennyeho amazi kugeza ubwo igitambo kirerembye ku mazi ngo kuko ku mpande yari yagiye acaho imiferege cyangwa se imigenda ongera usubire n'ubwa gatatu ubwa gatatu umwami arumirwa yariho yibaza abatashizeho igitonyanga cy'amazi cyangwa se idundi byanze wewe birashoboka nakinanira Imana arangije arasenga Imana ya Aburahamu na Isiraheli I am your servant. Ni umugaragu wawe. Hear me. Nyumva. Kugira ngo abantu babashe kumenya ko ari wowe wenyine Imana yonyine. Ari wowe Mwami. Nubwo mu gihe bakwita kongora. Yaba amabuye, yaba amazi, yaba igitambo cyangwa inkwi. Byose birakongoka. Imana irigaragaza. Abantu icyo gihe batamenya ni iyihe Mana nyakuri bava mu ruhirahiro Uwiteka niwe Mana Uwiteka niwe Mana sasa abahanuzi ba Bayali bo kari kababayeho yahise avuga ati mubafate atagize n'umusimbuka abanza amanukana ku kagezi Kishinoni abicirayo bose atavuyemo n'umwe Tereza ry'abahanuzi ba Bayali rirangira uko Uwiteka niwe Mana Yari Mana yakiza Didier bagezagaho filime yari Eliya n'abahanuzi ba Bayali murakoze Imana barinde naho ubutaha